nahise muterura uko yakavutse na ya myenda ye ndayimuterurana murenza geti numva iryo jwi riramamagaye rifite imbaraga rirambira ngo hungo dapfa umwana watekeraga mu madebe wibaza umwana waryaga yibye wibaza umwana waryaga ibirayi ari marwana n'abakarani babipakurura ku modoka icyo twita gusyaga niho nagiriwe umugisha wo kumva ijwi ry'Imana rimpamagara ntaga ari kure ni hano biretwari ubuhamya ndimo mvuga hari abantu babuzi hara bufite abahamya n'ukuri ufite abahamya ibingibi mbabwira nagize ubwenge mu buryo budasanzwe sinzi uburyo nabibabwira ariko nagize ubwenge nawe biramurenga noneho bituma rushoko kunkunda cyane yesashimwe amazina yanjye nitwa RWEMERA Peter ndo mugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana babiri turashimira Imana ko yatugiriye neza byose ni ubuntu bwayo ndetse n'imbabazi zayo tubikesha izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro rero ndashaka kusharinga namwe mwe mudukurikiye turashaka gusharinga ubuhamya bwacu cyangwa se ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu Imana yatugiriye neza yakoze imirimo ikomeye mu buzima bwacu ku buryo twumva tutabasha kwiyumanganya tutabibwiye abantu ngo bamenye ko Imana iriho kandi ibasha gukora imirimo n'ibitangaza data na n'uyu munsi aracyakora yakoze imirimo rero mu buzima bwacu nk'uko nabibabwiye ubuhamya bwanjye ni burebure ntabwo twavuga none ngo tuburangize buzagenda bugira ibice ndashaka kutangira mbere ya byose tubanze dusangira ijambo ry'Imana riri mu migani 21:30 ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'imigani 21:30 tusome mu izina rya Yesu aravuga ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka amen ndasubiramo aravuze ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka amen ijambo riratubwiye ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka mu byukuri iri jambo ni jambo rigari ni jambo ryubatse umutima wanjye kuko mu bintu byose nanyuzemo ngiye kubabwira naje gusanga nta kintu na kimwe kibaho cyabasha kurwanya umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu yaremye mvuka navutse mu muryango w'abana benshi ariko mu kuvuka kwanjye mvuka mu buryo butari bworoshye data umbyara yaterinda mama iwabo yari umugabo wubatse ufite urugo ufite abana bakuru nawe yari umugabo ukuze nza kwisanga cyangwa se biza kuba ko aza guhura na mama umbyara uburyo bamenyanye uburyo bahuye bagahuza abumbuzi ariko ikiriho cyo baje kubonana barahuza yari umukobwa uri iwabo ayo namwe mu mateka cyangwa se namwe mu makuru nabwiwe maje gukura papa aza guterinda mama mama ambyarira iwabo bimwe by'iki gihe cyangwa se by'aba tujya twumva ba kuvuga ngo ni umwana w'ikinyendaro ngo muri terimezi iki gihe ngo ni umwana wo kuri mpanumve ngo ni umwana w'urukundo ibintu nk'ibyo ni muri ubwo buryo rero naje kuvukamo mama za gusama inda yanjye aratwita atwita ari iwabo mu buzima cyangwa se mu makuru nahawe nuko nawe yari ari mu buzima butaramworoheye yarirwaga na mukase
Mukase niwe wamureraga abana na papa we ndetse na Mukase abandi bavandimwe be bose bari barashatse ari we mukobwa ngo wari usigaye iwabo. Mu by'ukuri urumva ko nawe ntabwo ubuzima bwe bwari bumuboroheye, noneho wibaze guhita asama inda akayisamira iwabo kwa papa we kwa Mukase, ntabwo nawe byamubereye byiza. Biza kurangira rero asamye iyo nda arayitwita yemera kuntwita. Igihe kiza kugera cyo kuvuka kigeze, mama abandi babyeyi bise biraza ambyarira mu rugo iwabo, ntabwo yagiye kwa muganga, yambyariye iwabo mu rugo. Iryo joro arimo ambyara arapfa, yapfuye arimo ambyara, bivuze ngo umwuka wa nyuma yawuhumekanye n'igise cyanjye cya nyuma. Rero ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Urumva ko byari ibintu bitoroshye, ariko kuko yari umugambi w'Imana kugira ngo mbeho byagombaga kuba. Ndavuka muri ubwo buryo rero ambyariye iwabo, ntabwo byari byoroshye. Arapfa birarangira, uruhinja rwavutse, urumva nyine inkuru zahise zimenyekana ko yapfuye. Nyuma yabwo baza ba mu gitondo nyine batangira gahunda yo gushaka yo gutegura uburyo kibaza kumushyingura. Nyirugutera inda ari we data umbyara aje, ndetse n'abandi yarazanye nabo basanga sogokuru ubyara mama hari ijambo yavuze ritari ryiza ngo bari gukora ngo serekeye, abagabo bari gukora ngo serekeye ngo sogokuru ngo yahagaze mu irebe ry'umuryango arabwira ngo mukore nini muze gushyiramo na ruriya rubwa rwe. Urwo rubwa yavugaga yari njyewe. Mu by'ukuri murumva ko ntabwo byari ibintu byoroshye pe, ariko ndashimira Imana ko umugambi w'Imana utajya upfa. Umugambi w'Imana ntabwo ujya upfa. Imana yari izi ko igihe nk'iki ngiki, isaha nk'iyi nzaba ndimo mbibwira isi yose ko Imana igira neza. Imana ishimwe cyane. Rero kubw'iryo jambo yavuze nyirugutera inda ari we data umbyara, nawe ahageze bari mu gihe ntabwo ryamunejeje, ryabaye ngombwa ko barwana. Bivuze ngo mu gihe abandi babyeyi babyara hakavuzwa impundu bakishima, ariko jye umunsi mvuka siko byagenze, ahubwo habaye induru. Aho kuvuzwa impundu havuga induru, havuga induru. Mu by'ukuri bararwana, ibintu biracika, arumva umurambo uri mu nzu, abasaza bagiye kurwana, iyo zagari zagari kubera kuvuka kwanjye. Urumva ntabwo byari byoroshye, ariko Imana byose yari ibizi. Bararwana barabakiza, birumvikana bamaje kubakiza bajya gushyingura, ibyo gushyingura bivuyeho. Yari gutera inda rero yagombaga kuhava ahavanye rwa rubwa rwiwe. Uwo munsi nyine data umbyara ava aho ngaho anjyanye, nanjye njya kurerwa na muka data, kuko na mama nawe yabanaga na Mukase cyangwa se nawe yarezwe na Mukase. Kuko mu mateka cyangwa se mu makuru nahawe nuko mama nawe mama wabo cyangwa se nyogokuru ubyara mama nawe yapfuye bakiri batoya, barerwa na Mukase. Ubwo rero nanjye ndagenda njya kurerwa na muka data. Nduruhinja rwavutse iryo joro ntangira nyine kurerwa na muka data muri ubwo buzima, ndagenda mbana nawe turabana barandera. Data umbyara kuko amateka cyangwa se amakuru nahawe ambwira yuko no muri bike nabashije kubona, kuko papa we yapfuye muzi, nawe yaje gupfa yapfuye muzi. Ni umugabo mu gihe gitoya nabashije kubona yagerageje kunkunda, anjyanye mu rugo rwe rero cyangwa se mu rugo iwe. Yabwiye muka data aramubwira ngo uyu mwana mwise Rwemera, kuko data nawe yitwaga Rwemera Jean. Aramubwira ngo uyu mwana mwise Rwemera ngo nujye umubona, ujye ubona ari Rwemera. Urumva mu bana be bose cumi na bangahe nta n'umwe yari yarahaye iryo zina. Iryo zina yampaye riba ikibazo, biba ibintu bitoroshye.
bibinzigo ikomeye doc izina yampaye rye naryo ribyara izindi ntambara ariko anyita rwemera kubwo kugira ngo najyamo ambona ngazajya abona doc icyubahiro amuha baricyo azajyamo mukadatarandira andera ubu atabishaka ari karandera turabana nka bya bindi bya Mose yuko ahari havuye itegeko ryuko agomba gupfa naho havuye ubutabazi bwiwe rero muka data utarashakaga cyangwa se utarifuzaga kumbona byabaye ngombwa ko andera atabishaka ariko arandera mu byukuri bwa ubuzima butoroshye muka data turabana kuva icyo gihe ngeje ku myaka 9 urumva ubuzima bwari bwo ntago bwari bwiza mu byukuri bwo kubana na muka data ntago bwari bwiza pe ntago bwari bwiza byari ibintu bitoroshye byari ibintu bingoye nahuye n'ibintu bitandukanye mu rugo buzima bwo kubana nawe butari bwiza ntago yamfashe neza mu byukuri ariko turabana ku myaka 9 ubuzima bwo kubana nawe bwari bunaniye mbona bitazakunda kuko n'abana be ntago bari banyishimiye bari baranyangaga nkabibona rero igihe cyaje kugera ku myaka 9 urumva nayo imaje kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza biba ngombwa ko mbabisa va mu rugo rwabo njya gutangira ubuzima bwo mu muhanda njya kuba mu buzima bwo mu muhanda ku myaka 9 njya kuba mayibobo nabaye hano ku muhima rafasheri hano za kabakene hano za karuruma cyane niho nabaye niho abantu banzi ndi marine mbi cyane kora ibintu biteye ubwoba bwari ubuzima butari bwiza ariko nkuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka ibyo byose nabicagamo ariko Imana izi impamvu kandi Imana ifite umugambi ku buzima bwanjye rero nabaye muri ubwo buzima bwo mu muhanda mbubamo igihe kitari gitoya nabubayemo igihe kingana n'imyaka 8 muri iyo myaka 8 nari igisambo kiba gihuguza mbese ibibi byose muzi bariya baba mu buzima bwo mu muhanda bakora nibyo nakoraga ntago byari ibintu byiza urumva umuntu arya kuko yibye arya kuko yahemutse arya kuko yatetse imitwe mbese ni byinshi ni hahandi twajyaga muri restaurant nkajya muri restaurant nkajya kurya nta n'igiceri mfite nitwaje imbaraga zanjye zahehese nta nazo ariko nyine kuko bakubona nk'akihebe kari aho ngaho wavuga bagakangana na kuba ati cyana gutera n'icyuma ukarya ntunishyure nubwo buzima nakuriyemo mu by'ukuri butari bwiza ariko ndashimira Imana ko ukuboko kwayo kuko ari kuri ku buzima bwanjye nubwo icyo gihe ntari nyizi ntanayibonaga ariko yo yari izi impamvu kandi yari ifite umuteguro wayo mwiza mu by'ukuri ubwo buzima bwo mu muhanda mbubamo ubwo byumvikane ko ntago nigeze njya no mu ishuri ntago nagiriwe umugisha wo kubona uburyo bwo kwiga muri iyo myaka yose ntago narinzi ishuri cyaricyo nihuse muri ubwo buzima bwo mu muhanda butari bworoshye Imana yaje kungirira neza muri za mbabazi zayo nubwo ntari inyizi nimwumva mvuga ngo yaje kungirira neza soko nari inyizi kuko na data umbyara ntiyarakijijwe mu muryango wo kwa mama mwumvisha ya magambo bavuze bivuze ngo ntago bari bakijijwe nta muntu wari uzi Imana ariko yo yari inzi kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo nakumenye ntarakurema utaraba n'urusoro mu nda ya mama wawe nari inkunzi rero ndashimira Imana ko yo ituzi twe tutarabaho muri ibyo byose nari ndi gucamo cyangwa se muri ubwo buzima nari ndi muyo yari inzi igihe cyaje kugera muri ubwo buzima nza kugira umugisha wayo nza guhura n'umuzungu n'umuntu wari uhagarariye proje z'umuzungu turahura baje gushaka umwana twabanaga mu muhanda cyangwa se mu buzima bwo mu muhanda bari barahanye ishuri ariko yararyanze no kuvuga ngo we yari afite umuryango ariko ari wa mwana nyine wananiranye adashaka ari umwana nyine ubona udashobotse
wabananiye mu byukuri wari warananiye imiryango yabo rero bari baje kumushaka kuko uwo mwana we baramurihiriraga uwo muzungu yari afite projet zo gusubiza abana mu mashuri bayacekeje kugira ngo bayakomeze rero baza kumushaka kwirigara aho twabarizwaga cyangwa se aho twasangwaga aza yobowe n'undi mwana waruzaho dukunda kuba turi cyangwa se uwo mwana yakundaga kuba ariho natwe twabaga turi baje baraza basangana ingewe ngenyine uhari bambaza amazina ye twamwitaga kabyogo kwirigara n'iryo zina twari twaramuhimbye twamwitaga byogo baza nyine kuko nabo mu kigo aho yigaga bajyaga bari muhamagara baraza barambaza ngo mbyoga arihe ndababwira ni na uhari n'ibitutsi byinshi ntasubiramo aka kanya urumva nyine ubonye umuntu uje kwirigara kuza gushaka mugenzi wawe uvuga ati buriya yarashe boro arabura ubwo baje kumuteza ingaru baje kumuhiga kandi kirazira ko wabaga watanga mugenzi wawe cyaraziraga kikaziririza baje rero kumumbaza ndabakana ndababwira nta uhari n'ibitutsi byinshi muraza mutubaza iki n'ibintu byinshi ntasubiramo ariko uwo mugabo akomeza kugenda mbaza ndamuhakanira ndamutsembera agiye kugenda ateye nk'intambwe nk'eshatu arahindukira arambaza ngo niko shango warize ndambwira ntago nize boss ese urambariza iki muri za mvugo nyine z'abarara n'agasuzuguro kenshi arambaza ngo warize ndambwira ntago nize boss ese urabimbariza iki ijambo rya kabiri yambajije nambajije ati none nguhaye ishuri waryemera ndabwira numva bosi ndagazwe ni naryemera nyine bya bigambo nyine namwe muzi bakunda gukoresha cyangwa se bakunda kuvuga aravuga ngo noneho wowe uzaze aha naha arahandangira hariya za mbere twari mu ruhango niho umushinga wabo wari uri arambwira tuzaze ku kigo arakimbwira ati uzaze tubonane tuganire turebe ko twakwishyurira ukajya mu ishuri mu by'ukuri ntabwo nashakaga kwiga bitewe n'uko uwo mwana iyo yazaga yaduhaga amakuru y'uko saa sita iyo basohotse bavuye mu ishuri babahereza umugati na ji na voka akabitubwira nyine tukumva ni byiza mu by'ukuri njye nahise mvuga ahubwo ngiye kwiprofitira wa mugati imyogo yazaga atubwira abana nzajya njyayo njye kwirira uwo mugati mu by'ukuri ntabwo ari uko nari nemeye ishuri ariko zari inzira z'imana mu by'ukuri sinzi umutima nyine n'iyamana umutima wanyemeje nkabimwemerera gutyo koko bwanacya nkubahiriza gahunda nkajya kumureba urumva nyine niteyeho utuze mu bishanga ka kenda keza uba wararashe waragatsimbye nkakubitamo njya kumureba na bodaboda yanjye kubera ko abana bose bari banze nari ikirara kizwi mpingutse mu kigo cyabo abana bose bavugije induru aravuga ngo dore kihebe araje nitwaga kihebe mishima niyo mazina bampamagaraga abana bose bavuze induru ngo kihebe baraje noneho abatica bari bari kwigisha nyine bayoberwa ibaye abana urumva bari barimo bandeba njyewe ndi munza barimo bandebera mu madirishya abana nyine urumva nari narababitsemo ubwoba muri karitsiye nta mwana uvuga nta mugore uvuga ndakarara kari aho ngaho ndaza njya kuri ofisi y'uwo mugabo turagenda turabonana nkigerayo nta minota nka 15 yashize umuzungu warihiriraga abo bana cyangwa se wari ufite izo proje abaraje yinjira muri ofisi araza nyine nari narasutse twa tudrede turyamye akinjira abonye uburyo meze ndakabubu kari aho ngaho arinjira aransekera mbona arishimye akorakora mu mutwe wanjye akorakora muri twa tumeshi ubona yishimye cyane bavuga ibirimi nyine ntumvaga bambaza amazina yanjye atangira mbaza amazina yanjye uwo mugabo akambwira ngo witwa nde nkamubwira urumva nta kintu nari nzi aramubwira amazina yanjye mbabwira uko nitwa uwo mugabo Imana imuhe umugisha aho ari hose ni ukuri Faust Imana imuhe umugisha yabaye umuyoboro cyangwa se yabaye inzira Imana yanyuzemo
aramubwira ngo namusanze ku muhanda niwe atangira kubimubwira mu rurimi rwa nubwo ntumvaga ibyo bavuga ariko mu byukuri nabonaga ko arimo amubwira situation yanjye uburyo umuntu uri mu kuvuga ntago wamuyoberwa uko byagenda kose none umuzungu hagize agahinda nikakomeza kunkora kora mbona umuzungu arimo ararira uwo mugabo Foster akomeza agenda amubwira biza kurangira uwo muzungu nambajije rya jambo wa mugabo yambajije aramubaza ngo waguhe ishuri waryemera arabimbaza nyine urumva yarabimubwiye mu gifaransa arabimbaza ndamubwira ni ntabyemera urumva nyine nari ndaho ngaho niyicare bambubise na jizajina nagiye nshaka batangiye kuzimaho n'umugati urumva nyine nanezerewe meze neza so ndangije ndemera ndavuga ni naryemera biza kurangira rero uwo muzungu batangira nyine kuzajya amubwira wakambaza aramubaza ngo none ngo bampaye ishuri ngo najya nigambaye ndabwira njye nta muryango ufite nta famiye mfite ati hariya mwansanze niho mbarizwa nyine niho mba ubwo ibyo namubwiraga ibyo yamusubizaga urumva njye ntabwo nabaga numva ibyo amubwira umuzungu arangije bona bakomeje nyine kuvugana ubwo sinamenye ko barimo bamvuga bakomeza kuvugana baravugana biza kurangira uwo Foster ambwiye ngo genda ujye mu ishuri ubwo bahise banyohereza ngo ninjye kwicara mu ishuri ninjiye mu ishuri rero habaye agashya ninjira abana bose barigumuye baravuga ngo ntabwo bari bwige kihebe niba yinjiye mu ishuri kuko nari umugome nari umuntu uzwi ndi ruharwa abana bose narababitse mu bwoba ninjiye abana bose barasara barasakuza klase yose bari banyinjijemo kuko higagamo abana bakuru urumva babanyuzaga muri icyo kigo cyabo bagira ngo barebe revo y'abana amashuri aho bayacikirije barebe revo ubwenge bafite noneho babashyire mu mashuri muri za primeri bakurikije revo umwana ubwenge afite babanzaga kubanyuza aho ngaho umwaka umwe naho ngaho nyine uwo mushinga wakoreraga ninjiyemo abana bose barasakuza baravuga ngo ntago biga biba ngombwa ko umuzungu aza nyine abo mu buryo kibarimo bampakato biyamira arabaza ngo habaye iki bagerageza kumusobanurira umuzungu arinjira arabaganiriza nyine amera nyine nkaho arimo abashyira muri mudu abereka ko nta kibazo ndinjira nicara ku ntebe y'inyuma mu ishuri ariko nanjye numvaga ntazi ibyo ndimo isaha zo gukina zigeze bajya gukina nk'uko bisanzwe njyewe wa muzungu aza kundeba aho narindi urumva ntago nari nisanzuye muri ba bana batarimo banyiyumva murumva nta n'abana twari gukina aho narindi nyine mpagaze njye ko nabona wa muzungu araje na wa mugabo baraza baramfata tusubira mu biro barangije barambwira ngo abana nibaza gutaha ngo ngisinze gutaha ngo ngiye kuzajya mbana na wa muzungu bivuze ngo uwo muzungu iyo yazaga mu Rwanda yari umudage kazi nuvuga ngo we yabaga muri hoteli yarazaga akamara nk'amezi abiri cyangwa atatu aho yose akazayarangiza ari muri hoteli yazarangira akagenda ariko byabaye ngombwa ko ahita ashaka inzu igitaraganya uwo munsi barayishaka nziza bashaka inzu bahita bashyiraho abakomisiyoneri bashaka inzu bashyiramo ibikoresho buri kimwe cyose uwo munsi bashyiramo ibikoresho byose barambwira ngo sinze gutaha nzajya mbana n'uwo muzungu kuva ubwo nyine sinasubira mu buzima bwo mu muhanda Imana ishimwe cyane urumva ni igitangaza cyabayeho mu by'ukuri wibaze umwana watekeraga mu madebe wibaze umwana waryaga yibye wibaze umwana waryaga ibirayi arimo arwana n'abakarani babipakurura ku modoka icyo twita gusyaga n'amakara tukajya kuyasyaga kugira ngo yagurishe mu by'ukuri ubwo buzima ugahita ubuvamo ukisanga noneho ugiye mu bundi buzima utigeze urota tuvugishije ukuri ntabwo nari narigeze ndota kuba muri ubwo buzima naringiyemo ariko ndashimira Imana ko umuririmbyi niwe waririmbye ajya mfasha cyane ndamukunda Theo yararimbye aravuga ngo nta kure cyane habaho Imana itavana umuntu nta nakure cyane habaho Imana itageze umuntu mu by'ukuri urumva ni ibintu birenze ubwenge bw'umuntu biba ngombwa ko rero uwo munsi ibikoresho biraboneka inzira iraboneka ukuva uwo munsi sinasubira mu buzima bwo muhanda turagenda turabana njya mu cyumba cyanjye banyereka shambure yanjye
inzu nziza nyine nawe urumva inzu igiye kubamo muzungu ishambure yanjye imeze neza dushe na toilette byo mu nzu igitanda kirimo rasoro umva ndakubwiza ukuri byari ibintu biryoshye byarabyase kuri njye numvaga hari iryo juru ngezemo numvaga nta rindi juru ribaho atari iryo ngiryo muri ibyo byose kandi wibuke ko ntari nzi Imana nta gakiza kayo nari mfite ubwo ibyo byose nta gakiza dutangira ubuzima bwo kubana buracya mu gitondo njya ku ishuri nkuko bisanzwe mvuye ku ishuri tujyana mu mujyi kuko bigaga mu gitondo gusa ku gicamunsi tujyana mu mujyi ajya ku shoppingira imyenda asaba ko bya binweri nabivanaho nyine nkaba umwana mwiza nk'umunyeshuri ndiyogoshesha ndacya ndakaraba mera neza urabyumva nyine amagana umwate byo ntago byari guhita bigenda byafashe igihe tujya no gushaka amavuta yo kuzajya nisiga maraho umwate ndetse n'amaga mbese byari ibintu byiza cyane icyo gihe yo mbyibutse ndavuga ngo wamana we uhabwe icyubahiro turabana dutangira ubuzima bwo kubana ndimo niga urumva nyine hari hafi y'ikigo nkazajya njya ku ishuri urumva nawe akaza urumva yaramaze imisaje n'ubundi ntago yaramaze igihe yaramaze imisaje y'amezi atatu twagombaga kuyamarana turabana ndatangira ndiga ndatangira mera neza ubuzima burahinduka mu gitangaza Imana yamoreye urumva muri bwa buzima bwanjye bwose nababwiye ko ntago nari narice ku ntebe y'ishuri ubwo nyine nicara ku ntebe y'ishuri nari mfite imyaka cumi n'umunani nibwo nicaye ku ntebe y'ishuri ntazi kwandika n'izina ryanjye so rero kuko two nabanaga n'uwo buzungu bwa ngombwa ko bashaka undi mwarimu uzajya unyigisha buri mugoroba igifaransa n'icyongereza kugira ngo tuzajye tubasha gukomenyekana n'uwo muzungu ibyo nabyo ndabishimira Imana mu by'ukuri turabana ubuzima buraryuha ndatangira ndisobanukirwa abana twabanaga babona nyine ko hari icyahindutse babona ko nakiri mugenzi wabo batangira kumbaza ati cyagenze bite mbese byari ubuzima buryoshye mbana n'uwo muzungu Imana ijye umuha umugisha yitwa Peter Bauer ni umudage kazi ariko akaba mu Bufaransa turabana ndatangira ndiga igitangaza kindi cyabayeho ni uko ngiye mu ishuri muri icyo gihembwe cya mbere wibuke ko ntazi gusoma no kwandika ariko ntumbaze uburyo byagenze nagize ubwenge mu buryo budasanzwe sinzi uburyo nabibabwira ariko nagize ubwenge nawe biramurenga noneho bituma arushaho kunkunda cyane kuko ku gihembwe cya mbere ndabyibuka nabaye wa cumi na batandatu n'amanota meza cyane n'igihembwe cya kabiri mbu wa cumi na batandatu icya gatatu nza ndi uwa gatandatu biramunezeza indimi nyine narafataga akavuga umwarimu wanyigishaga akabona ndimo ndabyumva neza mbese ibintu byose mbona ni Imana ibirimo ariko nubwo ntariye nyizi rero ndashimira Imana ko muri ubwo buzima bwose Imana yo yari mfiteho umugambi nubwo wenda ntarayimenya ntari nzi ngo birava he birajya he ariko ndashimira Imana ko maje gukizwa aribwo nabonye ko ibyo nanyuzemo byose cyangwa se harya hose nanyuze byose byari umugambi w'Imana kugira ngo umunsi nk'uyu nzabe nicaye ndi kubwira isi yose mbabwira kugira neza kw'Imana mbabwira imirimo n'ibitangaza Imana ikora mu by'ukuri rero ndangije byaje kuba ngombwa ko bashyira muri primaire nk'abandi bana ntabwo ndagenda bamvanya aho ngaho bamaje kubona revo y'ubwenge ndiho ndagenda nicara mu wa gatatu primaire nawe urumva nayo imaje kugera 19 kuko aho ngaho nahize umwaka umwe bashyira mu wa gatatu primaire nabwo ndiga kandi nabwo ubwenge bukaza mbese niba ari ikintu cyamunezezaga ni ukuntu yabonaga tsinda akabona ibintu byose ndimo ndabyumva nkabifata akabona turimo turabasha gukomunikana mu gihe gitoya agenda arushaho kunkunda ndetse agenda arushaho kunyishimira rero ndabishimira Imana cyane igihe cyaje kugera nihuse uwo muzungu twaje kubana igihe kingana n'imyaka itatu twaje gutandukana rero niho nshaka kugera urumva nyine ubuzima bwaje guhinduka mba umwana mwiza uburara ndabwibagirwa subiye inyuma gatoya mu kindi kintu yaje kunkundira
ibintu by'ibiyobyabwenge ndashimira Imana ko ntigeze mba imbata yabyo ahubwo ibintu by'ibiyobyabwenge nabiretse nkiri mu buzima bwo mu muhanda mu byo kuri icyo gihe mbonana n'uwo mugabo nari nararetse urumogi nararetse n'inzoga njubwange nkafata decision kabireka nkavuga ngo ikinda cyaze kuko ndabyibuka njya kureka urumogi nararunywaga nkasonza cyane ukaba nkaba narya n'inka yose kumva narya n'inka yose nararyaga mbese kumva simaga ndicara rimwe mbitekerezo ndavuga ibi bintu nkwa nkasonza kandi mu byukuri no kubona icyo kurya biba bitoroshye ubundi ndanywe byiki fata decision y'urumogi ndarureka gutyo pe ndarureka n'inzoga nza kuzinywa imvura iranyagira nigaragura mu bisayo hari ya karuruma aho bita kwa David mu Kanogo sinzi niba hari abahazi nigaragura mu kiziba cyaho ndagenda mba nk'agasimba ngaruye ubwenge zashizemo ndebye ukuntu meze ndavuga ni ibi bintu namweye ibi bintu byanyishe gutya ntabwo nzongera kubiba mfata decision gutyo nukuri nshaka kubwira ngo Imana igufiteho umugambi ibi ufite ntakire ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nta bwenge nta n'ubuhanga nta n'inama byabasha kurwanya Uwiteka nta kintu n'iki na kimwe cyakwitambika umugambi w'Imana mbanye n'umuzungu abonye uburyo ki ntakoresha droge abonye uburyo ki ntanywa inzoga nacyo cyabaye ikindi kintu cyatumye ankunda anyiyumvamo yama amafaranga ngiye mu mujyi kumuvunjishiriza amayero kayamuzanira bese ibintu by'uburara nahise mbisiga mu muhanda ndagenda mba umwana mwiza nanjye ntumbaze ngo byageze gute urumva ni Imana yabyikoreraga agatima ko kuvuga ngo kuki nta mwiba wapi sinzi ukuntu byageze pe ariko urumva byose byari Imana yabikoraga nongeye suye inyuma ho gato ubwo nize muri primaire ngeze mu wa gatanu mu gihembwe cya kabiri nibwo naretse ishuri musaba ko yashyira mu mwuga suye inyuma ho gatoya urumva nyine nagiye mu wa gatatu mu wa kane mu wa gatanu tugeze mu gihembwe cya kabiri sorry nibwo navuze ni rero uyu muzu ndavuga n'ese ubundi ntabwo ndi kwiga ngo nzabe perezida nta n'ubwo ndi kwiga ngo nzabe meya kuko nabonaga igihe cyo kwiga cyo cyarasize ndavuga ni rero aya mahirwe nabonye ne kuyapfusha ubusa biba ngombwa ko musaba ko yamba umwuga ngewe noneho ngiye umwuga kuko urumva nari maje kumenya gusoma no kwandika mu by'ukuri ntagera ku cyapa ngo nyobe ngo nanirwe kumenya ngo ahangaha hari kuvuga gutya biba ngombwa ko musaba ko yandihirira umwuga kigira umwuga ndavuga nti ntabwo nzi bucya bwitwa ejo ntabwo namenye ejo icyo buzacyana musaba ko yandihirira imyuga arambaza ngo urashaka kwiga uwuhe mwuga ndamubwira ndumva ashaka kwiga mekanike ariko bitewe n'inzara n'irari ry'amafaranga numvaga mfite numvaga ashaka amafaranga vuba vuba ndamubwira ndashaka kubyiga muri pratique apana muri teori ndavuga ndashaka kubyiga muri pratique kuko numvaga afite inzara yabyo musaba ko yanjyana mu igaraje noneho nkajya kubyiga nkora nkajya mbyiga ariko ndi kuri tere kabisa anjyana mu gatsata njya kwiga mu gatsata bashakira y'igaraje yishyura y'amafaranga atari makeya kugira ngo njye kwiga nabangurira ibikoresho byose bikenerwa amasarubeti ntangira kujya kwiga mekanike hariya mu gatsata muri uko kwiga rero ntabwo byamaze igihe kinini ndimo ndashaka gusatira cyane cyane ku buryo nakijijwe ndangije hashize nk'amezi nk'abiri ndatekereza abiri cyangwa atatu hagati aho ngaho birangije nibwo ndimo niga nyine aho ngaho mu gatsata mu igaraje nibwo nagize gutya rumva namaje kubaga jene ndakaraba ndacya meze neza ndagaragara inkumi yose nsuhuje iranyikiriza nicyo gihe rero ubwo ndimo ndashaka kubabwira uburyo kinamenya agakiza cyangwa se uburyo kinakijijwe mu by'ukuri byaje kuba ndi muri ishuri ry'imyuga n'umuzungu tugikomeje kubana aho ngaho kuko yaragendaga akagaruka akagenda akasiga nkagisigaramo iyo nzu akazagaruka icyo gihe rero nabwo yari yaraje turi kumwe
arangije ndangije nza gutereta inkumi muri karitsiye ntago ari kure ni hano beretwari ubuhamya ndimo mvuga hari abantu babuzi hara bufite abahamya n'ukuri bufite abahamya ibingibi mbabwira nza gutereta inkumi nyine urumva nawe kamye murumva nawe ntangiye nange kwijajara avuga ndese bundi ndi umuntu nduzuye urumva nyiri marine nta mukobwa ari gupfa kunyiteza mu byukuri rero ndatereta ntereta umukobwa ndavuganirika nange nerete numva uko bimera umukobwa toza guhana gahunda yo kuzaza kunsura tukareba uko twigenza turyamane mu yandi magambo igihe kiza kugera aza kundeba umuzungu uwo munsi arambwira ngo tujyane mu mujyi kujya koga muri piscine ndamubwira nti ndumva nameze neza ndamukwepa ariko narindi ku kirandevu cy'uwo mukobwa uwo mukobwa rero araza umuzungu urumva we yari yigende yajya muri gahunda ziwe umukobwa arazaza mu rugo urumva umutipu uba mu rupangu ubana n'umuzungu urumva muri karitsiye ntabwo nikoragaho mu mvugo z'iki gihe umukobwa araza turaganira nawe umukobwa rero araje turaganiriye umukobwa waje wakirije kasosiso wakirije akagati kameze neza gasize agacyayi karimo shokora aravuga ati ubuzima n'ubu mu by'ukuri icyo wari kumusaba cyose ntabwo yari gupfa kukwima kandi atanazi imana ari umupagani urumva twese twari abapagani rero ndaho ngaho ndashaka aha ngaha muhumve cyane niho nagiriwe umugisha wo kumva ijwi ry'imana rimpamagara niho nagiriwe umugisha wo kumva ijwi ry'imana rimpamagara turi aho ngaho muri chambre mu by'ukuri urumva nari naterese nahanjagaye buri kimwe cyose gishoboka nagikoze aho ngaho muri icyo cyumba ngiye kumva numva ijwi rirampamagaye urumva umukobwa yari yiyambuye nanjye niyambuye uretse ka bogisi nari nambaye numva ijwi rirampamagaye ndavuga ni buriya ni baba hungu cyangwa se ni baba baturanyi bamubonyaza barimo bashaka kumbuza gukora umuti barimo bashaka kumbuza gukora umuti ijwi rirampamagara ngo rwemera ndavuga nkumva ni nko kwidirishya ndavuga se bamubonyaza birancanga ariko sinaryitaho turakomeza turaganira ikiganiro turaryoshye ikiganiro igishoboka cyose turagikora cyo kugira ngo kira gikorwa kize kugenda neza habura gato hari ikigisho nyangira kivuga ngo habura gato ngo usebe Yesu arahageze nange icyo gihe habura gatoya habura gato rwose umve ngo nta cyaburaga numva ryajwi noneho rije rifite imbaraga ndaryumva muri icyo cyumba noneho cyanangazaga nge narabyumvaga ariko nkabona umukobwa we ntabwo we arimo abyumva rirampamagara rirambwira ngo rwemera kunga udapfa ndikanga ndavuga se aba ni abazimu bawimana na rwemera banteye abo ni ababyeyi bambyaye data nawe yaje gupfa asubiye inyuma ho gatoya yaje gupfa ariko yapfuye muzi z'ubwenge ndi mukuru kandi yagerageje kumpa urukundo uko abishoboye mu gihe gitoya nabashije kumubona nubwo ntabanaga nawe ariko buryo umuntu ugukunda urabireba ukabibona nubwo ntabanaga nawe ndakarara ndi mayibobo ariko papa yarankundaga nkabimubonamo ndavuga se aba ni abazimu bawimana na rwemera banteye ndavuga ni uko byagenda kose icyo nagambiriye cyangwa se gahunda nihaye nta kintu kiri buyimbuze urumva nari mfite amatsiko y'ibyo bintu vugane kame mugomba kwirwanaho numva iryo jwi rirampamagaye rifite imbaraga rirambwira ngo hungu dapfa mera nono nk'umuntu ucitsemo igikuba mbaseriye noneho kugira ngo ndyumve numva rirongeye noneho riravuze nk'umuntu tuvugana rirambwira ngo uwo nguwo arwaye sida arashaka kukwanduza wibwiye ko ari wowe washatse ko ari wowe wamuprovotse ariko we yarabigambiriye kandi abimaranye igihe kuko urumva yajya agatambuka muri karitsiye uduhungu twose two muri karitsiye twirirwa nyine murabizi twirirwa dusifura ari umwana wo muri karitsiye aravuga ngo iryo jwi rirambwira ngo arwaye sida arashaka kukwanduza we wibwiye ko ari wowe wamushatse ariko we
abimaranye gihe kandi mu mugambi we. Nyimara kumva iryo jambo sida kungirira nabi ntitaye kubyo ari byabaye nahise muterura uko yakavutse na ya myenda ye ndayimuterurana murenza gate ndamusohora yambaye ubusa. Abamubonye baravuze bati umwana w'umuzungu yazanye indaya se yabuze amafaranga yishyura byagenze bite. Mbese abantu birabacanga urumva hari muri karitsiye ku muhanda. Ababyeyi nibo bamupfuye agasoni urumva nari umupagani ntuze kuncira urubanza nari umupagani icyo gihe ntabwo nari nzimana. Nitaye kuri iryo jwi ringiye icyo ari cyo kuko ntabwo nubwo numvaga iryo jwi ariko sinari namenye ngo ni iryande. Ntabwo nitaye kumenya ngo ni iryande. Ndangije rero mfata wa mukobwa nyine ari hanze namusohoye hanze abantu ababyeyi nibo bamupfuye agasoni baraza nyine bamukorera uruziga n'ibitenge baramwa arambara akomeza urugendo rwe nawe yayobewe ibibaye mu byukuri nawe yayobewe ako gafilime kabaye byaramucanze mu byukuri ashobora kuba nayo yaravuze ati uyu mutipu manza ari umusazi cyangwa se ajya sara ntabwo nzi uburyo ki yabifashe icyo gihe cyangwa se muri ako kanya ariko niko we yabibonaga. Nkase ngarutse mu nzu ngiyinjira muri cya cyumba na twari turimo ndimo nibaza ibyo bintu biri kumbo nanjye ntangiye gutekereza bwana ko subundi nibiki bibayeho mu byukuri numva ryajwi riragarutse noneho rituje ndaryumva nk'umuntu tuvugana nk'umuntu umbwira rirambwira ngo mwana wanjye uranesheje iryo ni ryo jambo rya mbere irya kabiri ngo ndi imana y'abarokore wanga iryo jambo ngo ndi imana y'abarokore wanga imana kuvuga ko nayangaga bitewe n'ubuzima nari narakuriyemo najyaga nyura mu ahantu basengera mu byumba by'amasengesho nkatera y'amabuye kuko numvaga iteka buri gihe bavuga imana neza bavuga ngo imana igira neza bayitakagiza bayivuga nk'uko namwe muzi tuyivuga mu byukuri kandi uko tuyivuga ni kwiri rero bitewe n'uburyo kibayivugaga n'ubusharire nari ifite nkavuga se iyo mana bavuga igira neza ibaye igira neza kuki yemeye mbabara kuki yemereye nyura muri ubu buzima bubi kuki yemeye nshayirirwa gutya kandi rihigira neza rero nkumva nyine ibyo bintu simbyumva nanyura ahantu bari gusenga nkaterayo amabuye nyine nkumva sinkunzi iyo mana bavuga tu nkumva sinshaka no kunyimenya nkumva ndayanze rero ije kuvugana nanjye ryajwi rigarutse numva rirambwiye ngo ndi ya mana y'abarokore wanga irambwira ngo uranesheje ngo kandi nguhaye umugisha urumva ntabwo nari nzi iyo mvugo nta kintu nari nzi sinari narakandagiye mu muryango w'urusengero cyangwa wa kiliziya ntaho nari mbizi irambwira ngo nguhaye umugisha ijambo rya kabiri irambwira ngo kandi ngo kubw'iki nzakugira umugabo icyo gihe ivugana nanjye ibintu byinshi imbwira ko igiye kungirira neza imbwira uburyo kingiye gutandukana n'uwo muzungu icyo gihe turagana mbese imera nk'umuntu turimo tuvugana imbona nkubona irambwira ngo nzakugira neza uzatandukana n'uyu muzungu nta n'igicero mukuyeho kugira ngo utazirata imbaraga z'umuzungu utazagira ngo ni umuzungu wabikoze kuko njye Uwiteka ari njyewe fatiro ry'ubuzima bwawe rero Imana imbwira ibintu byinshi irambwira nzakugirira neza irambwira ngo va mu byo urimo nguhaye agakiza kanjye genda unkorere imbwira ibintu byinshi cyane impa amasezerano kuri uwo munsi imbwira ukuntu izangirira neza izangira umugabo uyu munsi wa none iyo nicaye nkareba icyo gihe ibintu Imana yavuganye nanjye ni ukuri ntacyo nyishinze aho ngaho nyihari Imana yarambwiye ngo nzakugira neza ngo nzaguha umugisha ngo nzakugira umugabo ngo kandi nzagukorera ubukwe muri Kigali ibyo bindi Imana ibivuze urumva ni ibintu ntari narigeze ndota mu by'ukuri nubwo wenda ubuzima bwari bumeze nk'aho bwahindutseho meze neza ariko mu bintu ntatekerezaga ntabwo natekerezaga ngo nzaba umugabo mbese numvaga ibyo ngibyo ahari hari abo byagenewe njyewe bitangiraho numvaga nyine n'ubundi nabwo ntariyakira ngo mbyumve neza irambwira ngo nzakugira umugabo ngo kandi nzagukorera ubukwe muri uyu mujyi wa Kigali aho ngaho ihageze ndavugana aho ngaho ibintu byose wari wambwiye nari nabyemeye ariko icyo ngicyo cyo ni ikinyoma irambwira ngo nzakwereka ko ntabeshya
rero ndashimira Imana ko mu byukuri ivuga nk'Imana igakora nk'Imana igasohoza nk'Imana ibintu yavuze icyo gihe ivugana nanjye iza kuntarura muri iryo vata muri urwo rwobo ni kuri 80% yarabisohoje ndashimira Imana ko ari yo kwizerwa uwo munsi rero ubuzima bw'ibyaha mbandaka urumva yabaye nk'inkangura nyine mbera nk'uzutse hakaba hari umukobwa w'inshuti y'uwo muzungu witwaga Josiane haburaga igihe gitoya ngo ajye mu Bufaransa kuko niho yaragiye gukora mariage niho yaragiye gusanga umugabo we niho yaragiye kubaka urugo yarafite fiance mu Bufaransa ariho azamusanga bagakorera ubukwe uwo Josiane rero yari inshuti y'uwo muzungu cyane aza mu gitondo kudusura byaraye bibaye kuko we nari nzi kwa senga buri gihe nyine twavugaga wumvaga azanamo ibintu by'Imana museka mupinga numva nyine nta byumva mu gitondo aje rero kuduso ni nanjye wamuhamagaye ahubwo ni nje wamuhamagaye kuri telefone ndamubwira nti ejo wazaje kudusura yambwiye ati ko nta mwanya mfite nari mbizi ko ari kwitegura azagenda ndamubwira nti ukuri mu kanya gatoyo ufite ndakwinginze ndagushaka byihutirwa arambwira ati ntacyo mu gitondo naza kukureba nawe Imana imuha umugisha arazaza kundeba mubwira ibintu byaraye bimbayeho ndamutekerereza byose nibya wa mukobwa twari kumwe arangije arambwira ati wagenderewe n'Imana ati uwo ni umugisha ugeretse ku wundi nayo magambo yambwiye arambwira ngo ni umugisha ugeretse ku wundi wagize kuko si benshi bagirirwa ubwo buntu ati ni Imana yakugendereye y'ubwayo arambwira ati ubwo rero wite ku magambo Imana yakubwiye namwe ni none nakora iki arambwira ati kizwa ibyo ubwo bupagani bwe kuko yaranze nyine ko ubwo bupagani pe arambwira ati reka ubupagani bwawe kizwa ujye mu nzu y'Imana usenge yasengeraga Betesayida arambwira ati kuwa gatanu icyo gihari kuwa kabiri arambwira ati kuwa gatanu bizirikane ati hari ahantu nzakujyana tujyane gusenga ugumva nibwo bwa mbere nari ngiye gusenga akaba harabagaye icyumba cy'amasengesho Betesayida yari kiri gukorera hano ku Muhima munsi ya Yamaha kuwa gatanu ndabizirikana ni nanjye waraye umwibukije kuwa kandi ndamubwira nti yagahundu urayibuka ati cyane ati njyewe ntago nzatindayo ati nzajya mu mujyi ati tuzajyana ati mpakwereka mite nkomeza mu mujyi ati hari ibintu nzajya kurebayo turajyana tugezeyo ninjira mu muryango w'urusengero we gikomereza gahunda uwo munsi rero nakira Kristo n'umwami n'umukiza ninjiye mu rusengero aribwo bwa mbere numva ibintu biraryoshye numva ubuze umva numva ibintu bidasanzwe icyo gihe hari higishije umupasiteri nkunda cyane ubu ngubu ni Revera pasiteri Rwibasira niwe wari wigishije yigisha ku kintu cyitwa umwuka wera yigisha imbuto z'umwuka wera barigisha baravuga Imana umva ndabikunda ndabikunda noneho bavuze ngo kwakira umwami n'umukiza nahagurukiye hejuru ngenda ndimo kurira nawe baza umuntu w'umusore ibishanete biragera ahangaha nani za pocket nayo nagiye na pokese rumva nago nari nzi ngo mu rusengero bambara bate ndagenda ngenda ndimo kurira na bya bipoketi n'ibiki ako gafilime nako yo nkibutse njya seka cyane ariko ndagenda nakira Kristo nk'umwami n'umukiza baradusengera na kuva icyo gihe ndakizwa na bugingo n'ubu ndi umugenzi ujya mu ijuru rero Imana ibaho umugisha tuzagaruka mbabwira nyuma yo gukizwa nyuma yo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza uko Imana yaje kongirira neza umunsi kundi nkakomeza kugenda mboni neza yayo ku buzima bwanjye Imana ibaho umugisha sinasoza rero ntabashimiye ntashimiye Blessing Studios yaduhaye uyu mwanya no kuri Imana ibaho umugisha kuko ni benshi baba bifuza kuruhuka imitima ni benshi baba bacitse intege ariko iyo bumvishe ab'Imana yagiriye neza ahana Imana iva n'umuntu n'ahana igeze umuntu birafasha birafasha kandi nta kindi gituma Imana idukorera bene ibyo ni ukugira ngo tujye kubikomeresha abandi tubabwire amagambo y'ihumure tubabwire iby'Imana yakoze nabo babashe gukomera mu minsi mibi barimo rero ni kuri Blessing Studios Imana ibaho umugisha cyane kandi Imana ikomeze kubahura amen Imana ibaho umugisha ndifuza ko mbere yuko nsoza nabasabira umugisha mu isengesho dusenga
kugira ngo Imana ikomeze kuduhana umugisha kandi ikomeze kutugirira neza. Mbibutsa rya jambo rivuga ngo nta bwenge cyangwa inama cyangwa ubuhanga byabasha kurwanya Uwiteka. Wowe uri kunkurikira, wowe uri kundeba, ukurikiye Blessing Studios, shaka kukubwira ngo nta kure cyane habaho Imana itakuvana na kure cyane habaho Imana itakugeza. Mu by'ukuri shaka kukubwira ngo Imana izakugirira neza. Humura, humura, ibyo ngibyo uri gucamo Imana izabikwibagiza, izakugira neza. Yarambwiye ngo nzakwibagiza ubupfu bye, nzakwibagiza umubabaro wagize. Ni ukuri nabibonesheje amaso yanjye. Ubu ntabwo ngibara nk'ipfubyi, ntabwo ngibara nk'indushyi. Mu by'ukuri nawe undebye, ntakubwiye ko nabaye mu buzima bwo mu muhanda, ntakubwiye ko nanyuze aho hose, ntabwo wabibona. Ariko Imana yarabikoze. Rero umugambi w'Imana uko byagenda kose, imigambi y'abantu igipfa, ariko umugambi w'Imana ntabwo uzapfa ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu, reka dusenge Imana, mbasabira umugisha. Mwakoze cyane, amen. Reka dusenge. Mana data twese uri mu ijuru, Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Imana igira neza, Imana ikomeye, tugushimiye ko uri Imana y'igitangaza, tugushimiye kugira neza kwawe umunsi ku wundi utugirira tukakubona mu izina rya Yesu. Ndagushimiye ku bwa Blessing Studios, ndagushimiye ku bwa buri muntu wese warunkurikiranye. Reka umuherezo umugisha, reka aya magambo ubu buhamya Uwiteka ntabari njye ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Reka umutima wose warucitse intege, Uwiteka nyiringabo wongere uwusubizemo imbaraga, wongere uwusubizemo ibyiringiro. Haleluya, ndagushimiye Kristo, kari wowe ujyuha imbaraga bananiwe, ni wowe ujyuha imbaraga abatazifite. Haleluya, Imana ishimwe. Reka rero uhumugisha buri muntu wese warunkurikiye mu izina rya Yesu. Senga kugira ngo umuntu wese muri situation arimo umugirire neza, abone ukuboko kwawe. Wowe wangiriye neza, wowe ufite aho uvana umuntu ukagira ahandi hantu umushyitsa, nawe bo wabagirira neza mwami. Reka buri muntu wese, abe umugabo, abe umumama, abe umukobwa, abe umusore, kumera z'isi mu izina rya Yesu. Umuntu wese uri muri situation itamworoheye, reka umugirire neza. Haleluya, reka urambure ikiganza cyawe kigaba amahoro kuri we. Haleluya, Dawidi yaravuze ngo nari umusore ariko none ndashaka, sinigeze mbona umukiranutsi ariko cyangwa urubyaro rwe ngo rusabirize. Mwami, reka buri muntu wese abone kugira neza kwawe, reka buri muntu wese abone ukuboko kwawe, kuko Imana ishobora byose. Bikorere kwiyubahisha, buri muntu wese abone ukuboko kwawe kwiza, ukora imirimo n'ibitangaza mu buzima bwabo, amashimwe arushaho kwisukiranya mu bana bawe. Tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ushaka ko mvugisha, ushaka ko tugusengera, mu by'ukuri ubyifuza, turahari. Watubona kuri izi nimero: 07 8 7 45 24 04, 07 8 7 45 24 04. Izo nizo nimero mwatubonaho. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Blessing Studios.